byaba politiki byaba demokarasi cyangwa se imiyoborere leadership ni amagambo amahanga amenshi wumva ari amagambo yaciriwe mu bugiriki cyangwa se mu bindi bihugu bikazagera mu bihugu byacu tugomba kuyakoresha uko byagenda kose ibiro byatumye niba zahantese iri jambo imiyoborere inyito yaryo uko rikoreshwa ese bifite mu ndangagaciro n'umuco nyarwanda nibyo tugiye gucukumbura kuko kenshi na kenshi byagaragaye ko ibintu byubakiye ku muco w'abenegihugu babyumva neza kurushaho noneho bikaba rwose imbarutso y'impinduka muri bo ndetse bikabazamuramo n'ikibatsi kigamije impinduka nziza mu buzima bwabo ndi kumwe na eduware bamuhorikira umuyobozi w'itorero ry'igihugu tubare ikaze murakoze cyane ndabashimiye ayo magambo yaba politiki yaba demokarasi amagambo akoreshwa cyane mu buyobozi ni amagambo twagiye twumva yavuye mu bindi bihugu cyane cyane nko mu bugiriki atene rimwe na rimwe ukanibaza ngo umuntu utaracuza ijambo yarikoresha gute ku buryo wavuga ngo ibyo azakora bizabaho ko ari ibintu byubakitse urakoze cyane kagabanyiragira ngo iyo uri umwanya mwiza wo gusesengura tunavoma mu ntekerezo z'abakurambere bacu cyane cyane ab'intwari kuko byagora umuntu uwo ari we wese kugirira umumaro abantu be atekereza mu ntekerezo no mu rurimi n'umuco by'ahandi imiyoborere buriya iri mu kugendekereza cyane ariko uhereye ku mwami kuko uru rwanda ugiye kureba ubuyobozi bwabo ubyanze bikunze kubera ku bami umwami ushingiye ku nshingano yari afite zo kurinda abaturage kurinda igihugu no kurinda indangagaciro n'umuco wabo yari umwami nyine noneho akagera abamutwarira akagera abatware bagire batwara abantu batwara imisozi bamubera aho atakibera imiyoborere ubona ko nta nubwo ari ijambo ribi ni ijambo ariko rituruka mu ntekerezo zo kuyobora ufite aho ujyanye buriya byagora cyane kumva ko ubivomye muri iyo ntekerezo y'abanyamahanga ukuyoboye ushobora kutagira amahitamo kuha kujyana n'uko ugerayo ariko iyo umwami we yabanzaga kugira iyo nshingano yo kumva ko ari umurinzi w'abantu umurinzi w'igihugu n'umurinzi w'indangagaciro zabo byanze bikunze na we yari afite ibimugora byatuma atabasha kubangamira za nshingano eshatu afite akaba umwami w'abantu akaba umutware w'abantu akabashingwa akabarinda akabamenya murakoze cyane turi kubikana na john mugabo uri umusesenguzi ku ngingo zigiye zitandukanye twishimira kubaha ikaze nti amagambo amwe namwe akoresha akoreshwa mu iyo tuvuga imiyoborere sinzi kwenda nta cyitiranywa n'ikindi yaba imiyoborere tubishyize muri izo ndimi z'amahanga bifite uko byitwa n'ibyo bya politiki na bwa bwanademokarasi ariko bigira n'aho bihurira noneho bigasa naho navuga ngo bibaye nkuruvange ruvangitirane rushobora gutera abantu urujijo muri rusange uyu munsi ntifuje ko tugaruka kureba ngo imiyoborere ibereye u rwanda ni iyihe noneho tunarebe mu kubaho k'u rwanda no kwanda kwarwo turebe uburyo abanyarwanda bagiye bashyiraho uburyo navuga bw'ubuyobozi butuma bashyikirana hagati yabo kandi ibyo bashaka bakabigeraho impamvu nabigarukaho yindi ni uko n’iteko nshinga dufite ubu ngubu ryo muri bibiri na gatatu ryavugwa bibiri na cumi n'itanu rivuga ko buri gihe tugomba kuvoma mu muco wacu n'indangagaciro zacu ryo ni mugabo iby'ubyu twavuga ngo itekonshinga ry'u rwanda ryaravuze ngo tuzajya tuvoma mu muco wacu n'indangagaciro zacu mu gihe tuzi neza yuko turi ku isi na none rimwe na rimwe hari igihe isakuma ariko noneho iritego njigaragara ko ni tuzasakume tuzarebe umuco wacu wowe ubibona ute nukore isi gasakuma twe ntidusakume biroroshye kandi turabishoboye turi ishyanga kandi ishyanga rifite amateka rifite igihe rimaze mu buzima bw'imikorere wakwita politiki cyangwa se imiyoborere dushobora kudasakuma kudasakumwa cyane yuko ibisakumwa ari ibintu bifite wakwita by'ibyana cyane ukurikije abo turi bo kuko kugeza ubu bushakashatsi bushobora kuba buhari bugaragaza ko u rwanda rushobora kuba rumaze imyaka ikabakaba cyangwa se irenga ibihumbi bibiri magana cyenda cumi n'umunani ibintu byinshi dusakumamo uyu munsi bimaze ibihumbi imyaka ibihumbi bibiri na cumi n'umunani ni ukuvuga hari imyaka magana cyenda yose iri aho ngaho itabyazwa umusaruro ari na byo yavugaga ifite ubutunzi bukomeye cyane turamutse tuyihaye umwanya mu mikorere no mu myumvire yacu na cyane ko ibyo bihari ibyacu amateka yacu ni ingenzi kuhira cyangwa se kuvomerera aho tugana nuko tuhagana kuko dufite ibigo ibyo abadukomokaho bifite ubuhangange bwabyo bidakwiye kuvogerwa eduware bamwari ki itorero muyoboro w'igihugu ni byo ariko namwe muri rusange mu busesenguzi butandukanye mukora iyo tuvuze ngo imiyoborere ibereye u rwanda kugeza uyu munsi twayisobanura nk'imiyoborere yubakiye kuki ifite rufatiro urakoze cyane iyo uvuze u rwanda muri politiki cyangwa mu miyoborere ntabwo duhita twumva ibiti n'amabuye n'imisozi twumva abantu imiyoborere rero ibereye u rwanda n'iy'uyobora n'uwayobora bajyana mu njyana imwe nta uyoborwa adasigaye kuko niwe ufitweho ibyiringiro byo kuzakomeza wa murongo wa politiki watangiwe kuko utari umuyobozi uyu munsi aba azabyarira ejo uruyobora iyo yatakaye inyuma rero ubwo ntabwo dushobora kugira ubuyobozi burambye bufite ideoloji irambye kuko hari uba yarasigaye inyuma ni ukuvuga ngo utabyariye ngo uyu munsi ejo nicyo gituma umuyobozi mwiza ajyana aba ayobora ndetse bagira no mu rugendo rubaherurerura kongera akabaza niba abantu bakiri kumwe akabaza niba bakiri kumwe kugira ngo hatagira utakara hatagira n'ukorerwa ibitamubereye kandi afite ibyo yibwira ngira ngo uru rugendo tumaze imyaka makumyabiri n'ine rwatinze cyane kuvuga ngo uyu muturage ariko ubundi wamaze igihe asiragizwa niba atarasiragirwa hasi yagize sekuru cyangwa sekuruza uyu munsi yagira uruhe ruhare mu miyoborere imubereye niyo mpamvu ubona nka nyakubawa perezida wa repubulika akunda guhura n'abaturage cyangwa se atanahura n'abaturage inzego nkuru zindi zimufasha ku kuyobora abanyarwanda neza zigahabwa inshingano yuko buri gihe zitega amatwi icyo umunyarwanda ashaka kugira ngo hataza kugira utwererwa ibyo yatekererejwe kandi nawe afite gutekereza mm. john mugabo mm. uh, war utubwiye imyaka ishize bishingiye ku bushakashatsi u rwanda uh, rubayeho uh, mm. uh, wenda ubu turi muri repubulika hari mm. n'igihe tutari muri repubulika uh, nashaka kugira ngo utubwire ni ibiki ibintu by'agaciro biri mu mibereho y'abanyarwanda byaranze uko bahitamo ukubaho uh, kwabo naho bazagana bituma bashyira ibintu mu buryo uko babyumva ubona koko byari bikomeye uvuga uti ibi bintu nii ntayegayezwa bishobora gufasha u rwanda mu bihe ibyo ari byo byose urakoze ayo mazina repubulika uh, demokarasi uh, ayo mazina ni inyito z'ubuyobozi ariko ntabwo ari ubuyobozi ubuyobozi butandukana n’inyito zabwo u rwanda rero rufite ubuyobozi mu muco bushingiye ku mateka ndetse rwubatse mu nkingi zikomeye cyane n'uyu munsi n'uyu munsi tuvuga ubu turi hano ubona ko byinshi mu byo dufite uyu munsi bivoma hariya urugero nguha ni ibintu abantu benshi bazi cyangwa se twese tuzi dufashe urugero rw'ubudehe akantu gato gusa buri budehe ni inkingi ikomeye cyane abantu ngira ngo ahari bataragira n'amahirwe yo gusobanukirwa neza mu bugari mu bugari bw'uburyo iki kintu cyari cyaratekerejwe n'abami kuko tuzi ko bwabayeho mu gihe cy'umwami Kirima Kirima rugwe niko bavuga hanyuma icyo gihe bavuga ko byari nko mu gihumbi magana atatu na mirongo ine na gatanu icyo kintu cy'ubudehe cyari uburyo bukomeye cyane bwo kwagura no kwagura kurinda no kubanisha abatuye igihugu hari harimo ingingo zigera kuri eshatu cyangwa enye turebye ubudehe gusa kuko ingero zaba nyinshi wenda hari na honorable hariza ari butange ariko ubudehe mu muco wacu w'imiyoborere bwari bugamije gufasha abanyarwanda kuzamukana kandi mu bumwe mu kubana ariko banazamukane basangira ubukungu bafitanye iyo kintu gifasha gutuma ikintu wakwita nk'ubumwe bw'abagize umuryango nyarwanda bo banageganyezwa aho waturuka hose usanga abanyarwanda ari nk'umuryango ni nk'inzu ntabwo wafata mwana ngo ngo ese akwihore cyangwa nyina ntabwo wafata kuri ku mubyeyi ngwana akwihore usanga ari uburyo bari baratekereje bwo kubanisha abanyarwanda ariko nk'umuryango icya kabiri byafashaga abaturage gufasha leta gufasha igihugu mu kuzamura ubukungu busangiwe kuko abantu bari bafite umuco wo kugabirana gutanga buriya biriya bintu dufite twacuzemo twacuzemo ibiducura inkumbi by'ubuhutu n'ubututsi bura ni ibyico by'ubudeh urabizi cyangwa se n'abandi barabizi buriye ubututsi bwari imyumvire bwari imyitwarire bwari inshingano buri imyumvire ibyana n'inshingano yazo ugasanga harimo umuco wo kugabira no gukunda igihugu no kukirwanira no kukirinda icyo kikagusyira mu kicoro runaka uyu munsi twebwe icyo gihe abazungu baraje barabyangiza babihinduramo ibindi byatwishe kandi natwe ubona ko tutarumva neza ko badutubanze ariko usanga tutarasubira neza ku muzi w'inkomoko yatekereje imiyoborere nyarwanda icyo ni ikintu gito nakwereka tugifite uyu munsi ariko kivomerwa cyangwa se kivomwa muri wa muri wa mu cyangwa yanjyana y'imiyoborere ariko ishingiye mu mateka yacu ibyo gihe haba habitekereje bari batara ntabwo barabara abahanga ba kaminuza zindi barabahanga ba kaminuza z'umuco wabo z'indangagaciro zabo z'igihugu icyo gihe rero igihe tutarabibona neza gutyo ko dukeneye kwigira ku muco wacu twigire ku mateka twigire batekereza batekereje ingoma zaranze iki gihugu bizakomeza kubaho bya bindi bitagaguwe inyito babihaye ngo ni ugusakuma tuzakomeza dusakume amaherezo dusakume n'ibiturangiza nyine ariko ndatekereza ko ubu ngubu baravuga ngo burya si buno ubu ngubu bisa n'aho bitandukanye eduard mwari muzakannye yamutekereza ngira ngo iyo turebye amateka y'u rwanda kenshi dukunze kuyareba mu bice bimwe tukavuga mbere y'umwaduko w'abakoloni w'abakoroni tukaua mugihe cyabobakoroni na nyuma yaho rek turebe abakoloni bataraza mu rwanda mm -hmm. uh, ibijyanye n'intekerezo yimiyoborere intekerezo hanga abantu wenda batabumva ni cyangwa cyangwaiosofi ubwo buryo bw'imitekerereze bugare iyo niyo nagira ngo twumve niki kigaragaza ko abanyarwanda bari wa e, uh, abantu koko bafite uko batekereza kwiyobora atari ikintu bari bakeneye ko kiba kivuye ahandi urakoze cyane ngira ngo iyo tuvuga ubwami burgiye dutinda kubyiza kandi koko kuko ntawajya kuvuga ibibi byiza bihari icyo nabanza kuvuga nuko iyo urebye ingomo ko zagiye zikurikirana buri zose zagiye zigira ingorane zazo buri eh, ngoma ikagira intwari n'ibigwari urwanda rwaterwa bamwe bakarutabarira abandi bakagaragaza baka impamvu um, ariko E, abanyarwanda bataravangirwa bari bafite ikintu gikomeye cyane uyu munsi mu uh, mu z'amahanga twita patriotism igihugu byigeze biba magambo yari yiindangagaciro ishyirwa mu bikorwa igira ikora ndebe nyinshi ngo wajyaga uh, kuvuga ukunda abantu bamaze nyinshiuukundauwanda z mm uuoa -hmm. uikwabyound amagambo menshi indirimbo nyinshi n'ibisigo byinshi nawo ao byavuga gukunda urwanda urwanda mu muryango ukabyarira u rwanda ukarurerera umuntu yagera iwawe yabona umwana wibarutse uko umwitayeho uko uko icyo kirezi ugifashe akavuga ati uyu mugore n'uyu mugabo ni abatabazi b'u rwanda kuko batangiye kururerera muri uyu mwana bigahera mu muryango ejo haba impamvu ituma abantu bajya ku rugerero rwo ku musozi abantu bagaterwa ishema nuko mu muryango hatabura ujya ku rugerero kugira ngo bazabona icyo bivuga ibi byivugo tuvuga buri munsi nuyu munsi wumva abana b'abanyarwanda byose bigaruka ku myaka nibura uyu munsi kujya mu myaka ijana nta civugo uh, cya repubulika tugira nta muntu wo muri repubulika wivuza ibigwi byo muri repubulika nta civugo dufite umwaduko w'abazungu uhari ibyivugo byose bigaruka ku ngoma y'ibigwi n'ibirindiro bya kera biri muri patriotisme ariko iri muri kora ndebe ni ukuvuga rero ngo iyo umwana ajyaga ku rugerero byateranyirije mo umuryango ariko hari igihe gikomeye havugaga impuruza bati abarundi bateye u rwanda cyangwa abanyabugesera batarabingarizwa mu leta z'u rwanda bateye u rwanda aho ngaho noneho umugabo wese agahurira kandi n'umugore akagira imihango asigara akora ijyanye no kuvuga ngo ubwo umugabo wanjye agiye ku rugamba nanjye ndasigara nkora ibi ni urugamba nduriho mu buryo buri indayiregiti mu buryo bumwe utaziguye ibyo rero mu by'ukuri navuga ko byasubiye inyuma nubwo tugenda tugarura uziguye abuziguye mu mbabare mu buryo buziguye bimeze nk'ibyasubiye inyuma tuza kugeraho gukunda igihugu biba amagambo kora ndebe irabura irabura ugasanga umuntu arakunda igihugu ariko hirya y'igikuta ibya ibikorwa bye nta na kimwe kigaragaza ko akunda igihugu ni ukuvuga ngo uyu munsi mu bintu dushobora kurwanaho ni ugukunda igihugu muri kora ndebe umuntu yavuga ko akunda igihugu ukamuhinyuza kuko ndebe ye iragisenya cyangwa irakigambanira iyo ntago agaciro niyo abantu bayiganiraho ubwayo yatumye tugira abami b'abatabazi b'abacengeri kubera ko bagiye kumena amaraso tugira abami b'abatabazi bubaka igihugu tugira abatware batware imisozi tugira abiru batekerereza ingoma ugasanga nk'ingoma nyinshi nyuma z'imyaka magana ane kubera ko yagize abantu bayitekerereza batirebaho batirebaho batanywa inzoga y'akanywa babo bahora banywa inzoga y'akanywa bahize umuntu akaba umuhizi w'u rwanda ntajye mutwi wabo utwiwabo wabamuhoreke akagabo na mugabo aha baravuga ngo bari ku gihugu cyacu ko cyari igihuru twakigize igihuru twakigikiza igihuru tukakigira igihugu uyu munsi icyo bakoze bakagiha abakirinda abubaka bagakomeza ntibavunishanye ariko ubona ko biragenda biza imyaka muybnine mu by'ukuru rwanda ruvanga, ruvanga ku manga uh, dufite n'umurage w'inkotanyi nazo zitanze zitizigama zigakorera zi urwanda mu bwitanga ku buryo bw'urugerero ndatekereza ko iriya patriotisimu ukunda igihugu tubivanye mu magambo tukabishyira mu bikorwa ku buryo nanjye uvuga umbwireutaariko banza nawuri mu magambo wowe umuhigo wawe n'ubuhi wakoze iki kuko ubu ntareba ntasanga ari nta cyumkavuwe ariko nkabonye amagambo ntinyire mu bikorwa nyirango ngo ngaho dukwiye kurebera umugabo nabonaga mu kirokore bavuga gufashwa ufashwa nabonaga usa n'aho bari bufashe ariko muri rusange reka mvuge wenda nk'umukoroni aza mu rwanda hari ibintu abantu bajya bavuga ko niba hari ikintu cyamugoye gusanga uburyo oruganizasiyo cyangwa uburyo abantu bubatse tunabirebeye mu nzego uko zari zubatse icyo gihe ni iki tubona mu nzego zari zubatse z'imiyoborere uvuga uti none iki kintu ntabwo ari cyo twavanye ahandi ahubwo no ku rundi ruhande tunakirebye cyazanaduherekeza no kurusha wenda uko twavuga ngo ibi byavuye ariko niibibyavuye aaaiko wakimwimykaanzkaimeutakirwan rwose wenda nawe araza kuzana ikindi ariko ikintu gikomeye cyane abanyarwanda bari basobetse ingamba mm -hmm

kandi u rwanda ruba guterwa n'ibintu bitandukanye bitarimo n'abarashi gusa n'icyago n'inzara umwanzi w'u rwanda ntabwo yabaga ari umwanzi w'umwami yabaga ari umwanzi w'u rwanda na rubanda mu ngamba barimo uko bari mu ngamba bahuje ingamba basobetse ingamba uwo muhuro wabo ubanza u rwanda akaba abo ariko uyu munsi ni ukureba ngo ingamba turimo ni izihe dusobetse izihe iyi leta yacu y'ubumwe ubu bumwe bwacu ko tubusobeka ese ntawe usigara inyuma hagira utera u rwanda wenda ukumva ko yateye perezida ukumva ko ubanza u rwanda yanze perezida ugakuramo abanyarwanda kandi icyo turwanira twese mu muca dutoza ari uko iki gihugu tucyumva ko twese ari icyacu buri wese yarwana ku ruhembe rwe ariko inyungu turwanira ari zimwe abakurambere bacu bari bafite icyo kintu cyo kumva ngo igihugu cyatewe ndatabara nta n'ubu mfite ubwinyangingiro wenda yanyuganira nawe muri akazo ibyondo izo ngamba vuze ikibazo impamvu tugifite ikibazo gusa n'abandi dukomokaho ngira ngo ingamba ni uko atari izacu uyu munsi bakeya bake muri twe niba bafite ingamba zacu zina dufite ingamba dukize ku ngamba mvamahanga ku buryo kuzisobeka iwacu biranga biranga kuko zibatari zawe iyo ugiye gusobeka ibitari ibyawe hari igihe usobanya iki kintu nitugera igihe tukaba abanyarwanda bagerageza kumva ko bafite ingamba nyarwanda ingamba zivoma mu mwimerere wabo bazazisobeka bikunda ariko ubu ngubu umunyarwanda azahaguruka aha ngaha agerageze ku gutera intambwe y'urugero yereka bene wabo icyerekezo cy'icyo bari cyo undi aturuka hariya azana ingamba akomoye mu bwongereza undi aturuka hariya azanye ingamba z'ubufaransa undi usanga turimo gusobeka ibintu bitari ibyacu ibitari ibyacu se turabisobeka ubwo urumva tuzaba igihugu tutazagihinjira igihugu uriya mugari ntarengwa ntiwenda icyo abanyarwanda bafite mu myubakire y'inzego z'ubuyobozi ni iki uvuga uti koko n'ubundi icyo tugikomeje ntabwo twaba dusize iby'iwacu ngo dufate iby'ahandi naguhaye urugero nyitangira hano naguhaye kiriya kintu cy'ubudehe ni ikintu gikomeye cyane ibintu yavuze byuko bari basobetse karinga basobetse umwami basobetse rubanda biri muri ubu budehe kuko ubudehe bwari burimo ubumwe gukunda igihugu gukunda igihugu ni ukugikorera no kukirinda nta kindi kirenze icyo ngicyo ubu ni wo mushingi w'ubuyobozi ubuyobozi buyobozi budasobetse ubumwe budasobetse gukunda igihugu budasobetse no kukirinda ntabuhari muri iyi miyoborere dufite ubu ubona ko hari ibintu dushyira imbere ko abantu hari ihame dufite ryo gusangira ubuyobozi cyangwa se ubutegetsi uko wabyita hari ukutagira ubusiga inyuma abagore n'abagabo ariko no muri icyo gihe cya kera ni uko wasanga buri muntu ari ingabo y'igihugu muri icyo gihe cya kera nicyo uyu munsi turabibona gato urakoze cyane ubundi mbona turimo turagenda tugaruka iyo wakererewe imyaka ijana ugashaka kugaruka mu myaka icumi bigusaba kugira umuvuduko udasanzwe turimo turagaruka cyane ngewe ikibazo mbona gikomeye tugifite ku muryango turagaruka kera ibintu byinshi byari byubakiye ku muryango igitaramo kiba mu muryango ubwenge bwigirwa mu muryango ababyeyi batanga umusanzu ukomeye cyane mu kurerera u rwanda ariko urabona ko turi kugenda tumeze nk'aho turarerera u rwanda kuri televiziyo turarerera u rwanda mu mashuri turarerera u rwanda mu nsengero nabyo bifite intekerezo z'aho byaturutse ugasanga kurerera u rwanda kubyara ukibyara uruhinja ukaba watumiza u rwanda aho ngaho ntitudahasubire tutahasubira turaza kugira ibibazo kuko ubungubu ufatiye urugero ku nkotanyi zamaze imyaka ine ku rugerero zikorera u rwanda mu bwitange buriya umusanzu munini ababyeyi babutanze bonsa bakikira batongera bavuga u rwanda ku ziko umwana agatangira gukura yumva u rwanda kandi ari mu mahanga ni ukuvuga ngo twanga kuvuga u rwanda kandi turi mu rwanda tugashaka kuvuga ubufaransa n'ububirigi n'ubudage n'ubukinazi kandi turi mu rwanda tuzajya tujya dusanga rero dufite umusaruro mvamahanga kandi turi mu rwanda ni ukuvuga ngo hari umuntu rwose bidafite ikintu bibwiye kumva ko yarwanira igihugu biby'amasaso no kutagomba kumva igihugu cyatewe n'icyorezo runaka akuva ko hari abantu babishinzwe kandi mu ntekerezo z'abakurambere bacu umuryango ariko muri icyo gihe cya kera buri muntu ndavuga buri mugabo wavuze n'abagore ibyo bakoraga nuba ntawe usigaye nyuma buri wese yumva ko ari ingabo y'igihugu uyu munsi niko bimeze niko byagakwiye kuba bimeze ndavuga uyu munsi niko bimeze ntabwo ari bimeze birapfira he aho bipfira ni ku muryango wenda ushobora no kuvuga ati mwe nk'itorero kuki mutabyihutisha ngo mu kubaka itorero ry'umudugudu turifuza ko umuntu wese wo mu muryango yiyumva nk'ingabo irwanira igihugu kandi abakurambere bacu ntabwo kuba ingabo byavugaga kujya kurwana kuko ich, ibyo barwanaga nabyo byari ibintu bjom, byo mu gihugu imbere gukura e, inyamaswa ahantu zitagomba kuba hagatura abantu kwegezaho ibihuru abantu bagatura n'uwo mwanzi yaza akabasanga mu birindiro bakamurwanya uyu munsi rero dufite ibintu byinshi twarwanya nk'ingabo z'u rwanda tukarwanya ubukene tukarwanya ubunebwe tukarwanya ubwomanzi ariko wumva uri umusirikare wo kurwanira igihugu wagira ngo turimo turubaka itorero ry'umudugudu kandi turi kubikora neza ku buryo bizageraho mu ngamba z'abanyarwanda zishinzwe imbaraga yabo ndetse n'impeta batangaga ntabwo ziriya mpeta zari izo guhinga zari impeta zo ku rwanda kwerikweri uwishe ababisha abarindwi uwishe cumi n'abane n'uwishe makumyabiri n'umwe ntabwo ari zo zonyine ntabwo ari zo zonyine kuko nk'ikivugo cya eee cyaje ubundi mutara rudahigwa ajya ajya mu burayi ntabwo yari yarwanye ariko ni ikivugo gikomeye cyane kigaragaza ko yagezeyo ngo yakandagira ku butaka bwaho bukasi imitutu agasiga batangiye gusubiriza n'ubwema no kuba ufite intekerezo zitaganzwa na mahanga ibyo bari bazi ko bari bukubwire bakabisubiraho batireba kubaza ibyo rero byari kugaragaza tao byakurwaabykugaragaza ubdahangarwa nuvuga ngo ahubwo nuko inganzo yacu uyu munsi imeze nkaho igenda dukamana abantu bagatekereza ko gusubiramo ibyo abandi bavuze no kwivuga ibyivugo by'abandi wari umuco shobora kuvuga icivugo cyasobuja ugashyiraho ugasrahogakeregeshwa kawe ariko uyu munsi kwibaza ibyivugo ni ushoboakwibazangaiibyivugudufite kera ntabwo ari ibyo abantu bashahuye bisha abandi ahubwo no kenda ari byo byamamaye kubera ibitero ariko mu muryango abantu bagirag imigabo bakagira imihigo bakagira icyo bivuga bagendeye ku musozi batuyeho ibiro turaza kubigarura kuko ntabwo dushobora kuba ingabo zirwanirro rwanda tubivoma muri zayire no mu burundi no muri bugande no, tugomba kubivoma mu ntegerezo z'abanyarwanda kandi birimo mm. mugabo iyo turebye umwami ubwo turavuga n'umugabe kazi uko inzego zaba zubatse twavuga abiru bagiraga uruhare rukomeye cyane twavuga n'abasizi hari abo batwara b’ingabo b’umukenye hariya n'abandi bari iyo ubirebye muri iyo shusho yo muri iyo myaka ibihumbi byinshi ukuntu byaba byubatse ese ibyo dufite uyu munsi turabona byubakiye kuri iyo ntekerezo y'abakurambere bacu hari ibyo kubona none hari ibyo twubakiyeho tubona ko ari ngombwa bikenewe cyangwa hari ahandi dukwiye gutekereza twavuga ngo no ahangaha dukwi hari n'inzego tugira uvuga abaturage ntibazimenye si ijage kugira aho ngira n'abibaza ahangaha ariko n'izo dufite zititwa mu kinyarwanda uyu munsi hari inzego ziba mu gihugu mu kanya ndazaguha buriya ariko ni urwacu ni komisiyo ni komisiyo reka kagabo icyatewe n'intekerezo zu rwanda ni intekerezo z'abanyarwanda ni intekerezo zabo turi bo iyo watewe mu ntekerezo urakubitwa cyane twemere ko twakubiswe ubu gukubitwa twagize nk'igihugu mu mateka twemere ko ari ukubera ko intekerezo zacu zagezweho ntabwo udahangarwa zari zifite icyo gihe iyo intekerezo ikubiswe ibintu nk'ibyo urabibona komisiyo ukabona inzego zitari inyarwanda nyine kubera ko za ntekerezo yagena bitekerezo nyarwanda byarahungabanye ariko ubu ibyo gihe ntabwo kuri byo ari ikibazo gikomeye ikibazo ni ukuvuga ngo ubu hakozwe ikiharako rw'iki nibyo yavugaga niba mu itorero ry'igihugu ni urugero bafite gahunda nk'izi ngizi ni na byiza ko turi kumwana arakubwira ati ubu twatangiye gushyira itorero ku rwego rw'umudugudu itorero harimo iki ni nk'inda isama ikanabyara umunyarwanda nyawe niba batangiye kubaka umunyarwanda bashingiye ku rwego rw'umudugudu bose bazazanike regaraga nk'ubwire ikibazo si amagambo dukoresha n'aho tubikoresha ikirimo ikirimo nicyo gikomeye bo bazazana iki abazabizana n'ibande bafite icyo cyarabaye n'ubwo atari urwego o yareka rwose amufashe buriya hari abagabo bavunitse bose bavunitse n'ubaha barimo ariyesi kagame wafashe abasaza bakuru bari bahari mu gihe cye amaze kumenya kwandika avana abantu mu ruhererekane nyamvugo abishyira muri nyandiko tuva muri taradisiyo orari arandika ureba yaravunitse cyane dufata umuhanzi rugamba sipiriyane waririmbye kuva ku mwana w'uruhinja akagera ku musaza ashyiramo impanuro z'ubwenge zitari iz'ubumenyi abantu bajya guhaha Uh, tugira abantu bitwa barujindiri na base batunzi bafata amateka yacu yose y'ubutwari bayashyira mu nanga gakondo bivuze iki rero biravuze ngo ubu bwenge bw'uruhererekane ndetse n'intekerezo z'umutoza w'ikirenga kubonya ku baperezida wa repubulika ntabwo avuga nkaaperezida ntabwo avuga nk'abantu dusanzwe tuzi batorwa ah, ah, ni umuhanuzi w'igihugu aravuga ukumva ikintu avuze kirimo porogaramu nk'ijana nivuga ngo icyo twabura ni uko twarangara tukaba dufite amatwi atumva ariko twumvise byose birimo ibitabo n'ibitabo tuzamanukana mu itorero ry'umudugudu tukigisha ishyaka ry'u rwanda ko hari icyo tugiye kuhigisha ni ukuvuga ngo nta muntu uvukira mu rwanda kurugora umuntu avukira mu rwanda kurugorora no kurugira igihugu cy'igihangange mu gace giherereyemo umusanzu wawe ni uwuwe dore ishyaka ry'abakurambere ni iri wowe iryawe ni iri ngotwubake u rwanda kuko uyu munsi wavutse ni umukurambere wo uzavuka mu myaka mirongo itatu iyo utabahaye rero uburyo bwo kubabwira ngo nimutubaka iki gihugu muzajya muri sayidi y'ibigwari kuko intwari izararwubatse ibyo tuzamanukana birahari mm. ni uko tugiye kurema urugerero ku mudugudu kuki ibibazo byo ku mudugudu w'iwacu bigomba kuza gukemurwa n'abantu bavuye muri minisiteri kandi dufite ubushobozi n'amaboko yo kubikora wenda bakazaza kutwunganira mu byo tudashoboye ibyo ni umurage w'abakurambereese mugabo mu byukuri imiyoborere dufite mu rwanda niyo ibereye kuba koko dushingira ku muco wacu n'indangagaciro zacu y'umunsi kuko iyo itegeko nshinganira bivuga hari ibyo twavanyemo bigenda biza hari gira inka wabyohoza uvuga ubudehe, hari n'ubundi buryo bwo kwishakamo ibisubizo bishingiye ku muco nyarwanda byagiye biza ariko ibyo ndabibona nka za gahunda ukavuga ubudehe bikumvikana ukavuga gira inka nka nkabyoba ariko ndavuga muri bya bindi by'intekerezo bya bindi biyobora kugira ngo nuzanakora moderi cyangwa se uburyo bwose busubiza buri kintu na za politiki zikorwa bibe bishingiye koko kuri ya mitekerereze y'umunyarwanda icyo nzi neza cyamaze gukorwa kandi cyakozwe neza ni ugushyiraho iyo mirongo izo moderi n'ubwo buryo kandi ibyo ntabwo byari ibintu biri bukorwe mu cyumweru kimwe cyangwa mu munsi umwe no mu kwezi nyuma y'aho iki gihugu cyongeye kwiyubaka hagombaga no gutoragurwa ibyagiye bitagavuzwa hirya no hino byabo turi bo bakongera kubyubaka kubyubakamo ikintu cyavamo mu cyerekezo cy'igihugu ibyo byarakozwe ubu isigaye ntemberanya nawe Ba rabure ndetse natwe twese n'abandi bafitemo uruhare rukomeye cyane ni ukongera noneho kubaka umunyarwanda mu ntekerezo kuko ibikoresho uburyo bwashyizweho birahari byarubatswe kuva hejuru ku buyobozi bw'igihugu kugera hasi izo modere zirahari kubaka noneho imitekerereze ya yindi yabanje gusengwa mbere kuko niyo yatatswe niyo yasengwa imbere y'ibindi byose ni urugamba rukomeye kandi rukomeza ni urugamba rudasaba ibigwari ni urugamba rusaba aba bayobozi bacu dufite n'abandi bakeneye kumva yuko ari urugamba rurenze ibindi babwirwa cyangwa biyumvisha ni urugamba rukomeye bakwiye kwitangira kwitanga rero byari mu muco ni umuco gakondo ahubwo ikibazo wambaza nanjye nakwibaza ni ukuvuga ngo dufite abayobozi ubu ngubu bashyitse muri izo ndangagaciro z'umuco w'ubuyobozi aho umuyobozi n'umutware yabaga yumva ko ibyo ari ukwitanga batareba batisama batireba abo bayobozi icyo ni cyo twakwibaza barahari niba badahari bazabaho byari babaho bate ariko ibyakozwe birahari twese turabibona ko ari bizima ikibazo ni ntabashobora kubaka umunyarwanda nyakuri hari abangaba dufite n'abandi rwose ufite n'ikintu igihe buri intekerezo ni ikintu gikomeye cyane reka ngo nk'urugero abantu bashobora kubaza bato ariko ati ba iki hari icyo atwaye noneho abantu bagahita bati n'umuntu mwiza ntacyo atwaye noneho abantu ati hanyuma se mugabo ati ati yari agitwaye iyi ntekerezo mu gihe twari tumaze gukuronezwa neza bari guca batwara n'umwami byarangiye Wagiraga aho abazungu bari bakabaza baturiye n'umutware hari icyo atwaye bataragitwaye bakamukumerera nabi baturiye we ati ntacyo atwaye n'umuntu wafe cyangwa uri aho ngaho utagira na buri buri bakaba ariwe wumva ko ari umuntu biratwokama uyu munsi kuvuga ngo ntacyo atwaye ukabyumva nk'ibintu biri pozitifu ni igihombo ku gihugu ubundi mu rwanda waba uri umutware w'abantu waba udatwaye abantu ukitwara cyangwa ugatwara inkoni urubura burizewe ko bati umugabo wese agenda yitwaje inkoni niba nazayikubite inyamaswa ariko kugera ahantu twumva ko umuntu nta udafite icyo atwaye ariwe muzima ni ukuvuga ngo u rwanda ruba rwagannye ahantu habi tugomba kugarura intekerezo y'uko umuntu wubaka u rwanda agomba kuba afite intwaro mu maboko ye harimo ikintu kivuga ngo ni ku rugero rwo kubaka u rwanda si ndumutware wa nyamasheke cyangwa uburengerazuba ariko ntwaye ishyaka ry'u rwanda ryo kururwanirira bateze atwaye iki afite icyo atwaye ntibyumvikanire ko udafite icyo atwaye ari ariwe muzima none mugabo nibaza ko mu bintu bikomeye cyane byarangaga abanyarwanda no guha agaciro ururimi rwabo iyo tureba ibisigo twareba ibisigo byinshi twareba ibya ba nyakayunga kamusare n'abandi basizi ba vuba n'aba kera n'ibya ba nyirarumaga abantu babiri navuga ko ariwe wazanye ubwo busize iyo ureba ibisigo byabo harimo guha agaciro ururimi mu buryo buhambaye ndetse iyo unarebye kandi kenshi banasubiragamo n'iby'umwami n'abatware be no ku ngabo no ku rugamba wabonaga uko bavuga ibyo byose baha agaciro ururimi cyane ururimi turiho gaciro agaciro rw'abenegihugu mu miyoborere y'igihugu ntabwo twabona ururimi tutarabona umuco ururimi n'umuco nta rurimi rudafite umuco nta muco udafite ururimi ntabwo wafata ururimi tubaze dufate umuco urugamba ruhari nibyo nakubwiraga ko uburyo bwamaze kubakwa icyo ni ikintu dukwiye kwishimira nubwo tudakwiye kuki celebration ntabwo igihe ntabwo kiragera ariko ni intambwe hashyizweho uburyo kandi buri buryo ni ikintu gikomeye gikomerekagamo uburyo bugarura umuco bwashyizweho kandi burakora hari ibyo bumaze gukora hari nicyo hari n'ibyo bugikora umuco ntitugenda tubugarura ururimi ruragenda rugaruka kuko nkuko ndakubwiye nde hatewe umunyarwanda w'imbere umunyarwanda w'imbere iyo yahunganye uw'imbere uvuga n'uwo mu mutima no he ashobora kuba mu mutima cyangwa uwo mu mutwe biterwa n'uko iyo uvuga uw'imbere ntagerageza kubona uwo mu mutwe niwe wateye wo mu mahanga nta umunyamahanga ntabwo ari umunyarwanda umunyarwanda niyo wajya hehe ukagenda uri umunyarwanda mu mutwe ubwo munyarwanda ni bwo bwashimwe ni icyari gikenewe cya mbere cyashyizweho ni ukuba ku buryo yagaruka kandi ubwo buryo buri bufite abwicayemo barimo kubukora bataryama wenda kubasuzuma ibyo bagezeho n'uburyo babigeraho ni ikindi ariko mfite ibyiringiro bikomeye by'uko umuco ni ugaruka neza ukongera ukimakazwa rurimi ruzizana urabona ko rwagize eduard mpawuriki u rwanda rwagize ibyo rukora nyine ubu turabona ngo ni igihugu cyigenga kitakivurwa n'abakoloni ni igihugu gikora gahunda zacyo ese muri rusange mu minsi ishize hari ibyagiye binaba byo kugenda bigomotora ibintu by'igikoloni bigenda bikigaragara ugasanga uvuga ngo umaze imyaka irenga mirongo itanu utari mu bukoroni ariko ugasanga n'ubundi hari ibitekerezo bya gikoloni ukigenderaho eee ndibuka nka perezida w'urukiko rw'ikirenga yavuga ko hari amategeko menshi yaba agifite ibitekerezo bya gikoroni benda kuyahindura ngo bamaze no guhindura menshi ariko se mu yindi migiriya n'indi mikorere y'ubuyobozi uyu munsi nta bisigisigi bya gikoroni ubona nabyo dukwiye kwigobotora Murakoze cyane ngira ngo nyakubawa perezida wa repubulika ejo bundi ahura n'urubyiruko rwa afurikani yuniyoni rwari mu rufite itorero hano yavuze ko abanyarwanda afurika yibohoye ariyo ikakomeza gukora bimwe mu buryo bw'igikoroni ngira ngo ni ikintu gikomeye cyane nyine cyo kurebaho iyo umutoza w'ikirenga atanze icyerekezo abantu bagomba kureba ngo ariko kubera iki byaguma gutyo ariko ntabwo ari ibintu bizahita bitworohera kubera ko n'uyu munsi turacyari gukora ikosa ryo kubyara tukarera igikoroni tukareresha nta munyarwanda wigeze areresha nta munyarwanda wigeze areresha kuko ukurereye akure uko yarezwe akurerera uko yarezwe ariko si nibyo gusa ufashe nk'urugero rw'uko twicara buriya babiri batuzaniye ikintu cy'uko abantu b'abayobozi bicara imbere abo bayobora bakicara hakurya hariya mukajya muhora muhanga gutya abakurambere bacu bicaraga mu ruziga batangiye kumviza ukuri rero mu buryo bwa komveshoni noneho buriya icyo bashaka kuvuga ni nko kuvuga ngo ibyo uri kumubwira yicaye hariya ntabwo aribyo ahita yumva ugatangira kwibaza ariko hariya ahantu umuntu yicara ate ni mu nk'amasaha abiri wowe uri kuzana politiki yo kubaka igihugu ariko uwicaye hariya ariko uriya se hariya hantu kuki harimo disitansi nkanagurye ariko iyo urebye nk'iyo nzu yacu ya komvesheni imyubakire yayo buriya ijana ku ijana niko bakurambere bicaraga nk'uyu munsi niba warebye ukuntu urubyiruko rwa afurika mu y'ufu na yuti bicaye ni intekerezo y'uko ibintu bizenguruka ntabwo ari uko uhangana nanjye kugira ngo bigereho ni ubufatanye bikuvaho bikangeraho bikagera ku mwana wawe no k'umuzukuru wanjye ni urugendo rugera kuri bose icyo rero iyo uvuze icyicaro gusa icyicaro ni ikintu gisanzwe nacyo ukagisangamo ibibazo ni ukuvuga ngo uko turyama birimo ikibazo uko tubyuka birimo ibibazo mbese amadisikuru muvuga mwe bw'abayobozi yo buriya nta kibazo kirimo mu byo muyavuga n'aho muyavugira byose oya ikibi ni ukuvuga ibintu utemera cyangwa udakora kuko nabyo birashoboka ukavuga ibintu bitewe n'uko wabyandikiwe cyangwa se hari igihe uba wibaza ko nkatwe tujya mu by'itumanaho cyane abwira abantu ukabona hagati ye n'ababwira harimo intera nini cyane abaturage bahanaha ukabona muri iyo mbwirwaruhame ye n'uburyo azayivuga ugasanga noneho n'ubundi cya gikorora kirimo ariko ibyo byo ntukajye ubigeraho ikibazo burya uyu uvuga kuko ibi turimo ubutumwa buruta tuntu ntabwo ibyo tubamo ari ibya buri gihe uyu munsi nkengero w'itorero ry'igihugu ariko ejobundi nzaba ndi guhinga inyanya wenda mu buryo buganisha mu nganda ukuntu itwara nange bigeraho ingaruka bikadindiza n'igihugu ariko ubundi aba baturage nakaguye kuba mbabwira mbarimu nange ndu umuturage ufite inshingano ariko mbabwira nk'ubwira abavandimwe turi gushakira igisubizo u rwanda iyo iyo wamaze kubageraho hakurya ukaba uwo hakuno uwo ni umurage mubi twasigiwe bariya bahungu bari baje baje ubona ko badashaka ko u rwanda ruzongera gutekereza nyine nk'u rwanda rushaka kubaho by'igihe kirekire kuko ibyo urabivuga mugabo we narageraho we yaravuze uko abantu bicara nange nabivuze ibyo byerwa hano abantu bavuga ariko buriya hari n'ukuntu n'ibiro biba byubatse uzareba ibiro by'abayobozi n'abandi bakozi ibiro nabyo uburyo bipanze nabyo buriya nabyo mbona hashobora kuba harimo igikoroni ibiro ubibonote ibiro by'abantu sinzi ibiro bya mowuriki si sinbizi ariko n'abandi bayobozi ibiro by'abantu nabyo ikibazo twavuga byinshi ingero za banyishi cyane ingero zaba nyinshi cyane urazitanga nundi wenda ndashaka gutanga impamvu zimeze gutyo impamvu ni uko ireme ry'ubuyobozi ntabwo ryubatse mu busobanuro bwaryo ntabwo ari inyubako yacu niyo mpamvu n'uburyo riri bwubake uko tugenda uko tuvuga uko twicara uko dukorana iyo nyubako itari bube ari iyacu niyo mpamvu nidutangira kudefinisa ubwo nabuze definisiyo gusobanura ireme ry'ubuyobozi mu mwimerere w'u rwanda ibi bizahinduka mu gihe gito kuko iyo niyo niyo nyundo niyo nyundo igenda ikosora ikuraho ibifutamye ariko ahubwo twakwibaza ngo tuzatangira ryari cyangwa se twatangiye ryari gutangira uburyo bwo gusobanura ireme ry'ubuyobozi mu muco nyarwanda ese ryasobanuriwe n'andi ryasobanuriwe bandi baba bamwohore icyo aba bagira umwanya wo gusobanurirwa ireme ry'ubuyobozi mu muco nyarwanda icyo ari cyo kugira ngo nibajya kwicara muri office nibajya kuvugana n’abo baturage nibajya ku bigaragare ko basa n'ireme ry'ubuyobozi bw'iwabo ireme ry'ubuyobozi bw'ubufaransa cyangwa se ubwongereza icyo aho niho ikintu kikiri aho ngaho ariko nzi ko ariho tugana turacyoho totera nacyo kuko ibyo turangije nibyo byaribyo niba ntibeshye mu mbarere cumi n'itanu bibiri n'itatu bibiri na cumi n'umunani n'igare cumi n'itanu hagiye hiteye ku nshinga rivoma rwose mu muco nyarwanda rinashyira imbere koko kuvuga ngo u rwanda ibiranga umunyarwanda umwimere w'u rwanda bigaragare no mu buyobozi bwacu uyu munsi tumaze imyaka cumi n'itanu wavuga iki kuri uru rugendo rw'imyaka cumi n'itanu rugenda ruganisha kuvuga ngo dusubire ku isoko nabanza nkavuga iki kiganiro iki kiganiro muri televiziyo y'igihugu ntabwo cyari gushoboka iyo itegeko nshinga ritaza kuduha kwisanzura ngo tuvuge abakurambere bacu nk'intwari zacu kagabo kagabonge mvuka inyamasheke nuko hari igihe tuvuga ibintu tubivana kure ntibimekingi esense iyo mvuye kuri papa ngera kuri soko ukururuza wa cyenda nta muntu wigeze utwara undi wenda batwaraga inkoni nta muntu wigeze ayobora undi urumva ko kugira ngo ugere ku mwami byo ni urugendo rurerure ariko uyu munsi iyo mvuga ruganza ubwimba muvuga nk'intwari y'umukurambere wanjye kuko duhuje ubuyarwanda ni ukuvuga ngo ibyo ni ubwisanzure nahawe n'itegeko nshinga nivuga ngo iri tegeko nshinga ni iry'abanyarwanda intwari z'u rwanda ni iz'abanyarwanda umuco w'abanyarwanda ni uw'abanyarwanda nkahita nibona muri rwa ruziga rutuma nanjye udafite umwami watabaye u rwanda udafite intwari navuga ngo y'amaraso ya bugufi ifite ibitangaza yavugwa mu bisigo ariko nagera ku gisigo cy'umuntu runaka nkisanisha nawe mu bunyarwanda ibyo ni ubwisanzure dushobora kuba tudashakisha twese ngo n'ujya gushaka ubutwari bw'abanyarwanda nuhere iwanyu kubera ko uhise ukubitana n'ibikuta bitatu by'ibigwari bihari ngo wibagirwe ko n'ababaye intwari bazibereye u rwanda kandi duhuje ubunyarwanda. nyarwanda uyu munsi tumaze kugera ku bintu byinshi uyu munsi ngendamutse n'icaye hano nkavuga ngo iyo myanya wari uvuze ibiro wari uvuze ibiro wari uvuze ubundi ibiro ntabwo nkwiye kuba mbyicariramo ko ndi munini mu rwego nkwiye kuba mbyicariramo ko ari ibiro bibereye umuyobozi w'umunyarwanda n'undi nawe agahabwa ibiro bimubereye uyu munsi bitabaye ubushobozi bikaba ari intekerezo y’ababiri ababiriye ngo ciyamani ajya yicara mu biro bingana n'iyi sale harimo n'intebe zimeze nk'ibiriri birimo n'ibiki hanyuma uko umwungirije bigenda bigabanuka kugera ku butagira aho yicara ibyo byo ntabwo ari byo bitewe n'ubushobozi twabyumva ariko aho tugana uko umuntu wese ukorera leta uwikorera aho akora agomba kuba yamuhesheje agaciro ni ibyo mu muco w'abanyarwanda ni ibyo mu ntekerezo z'abanyarwanda ni ibyo mu ndangagaciro zacu ariko kugira ngo tuzigarure zose twarageze muri iyi si yabaye umudugudu hari ibidusaba ubushobozi tudafite abakurambere bacu ntibahembwaga ariko nabo ntibari bafite ibintu byinshi bibakurura bibagora mu gihe cyabo uyu munsi turavomayo iyo ntekerezo yo gukorera igihugu mu bwitange tuvomeyo intekerezo ya pate yo gukunda igihugu kuko ugikunda ariko tuze kugongwa n'isi yavuye muri amerika ikaba ituye i kigali vuga ngo ni isi iyo i burayi ikaba ituye i kigali urakata i kigali ugakubitana n'uburayi ni ukuvuga ngo uko kuntu tubigenza indangagaciro nizo ziturinda tuzi indangagaciro n'umuco twanashira uyu munsi rero ahubwo harakabaho itegeko nshinga ry'abanyarwanda harakabaho abatekereje kuko uyu munsi twese turi batoya mu myaka ntabwo twagize uruhare rudasanzwe mu kugira ngo abantu bicare mu rugwiro bajye mu mwiherero bapfundikiranye bati ariko uyu mwana witwa kagabo wavuki bunyaranaka n'uwavuki bazabaho bati none uyu munsi turisanzura mu muco wacu urahura n'abantu wavuye n'iyo ruke akaza ari igitangaza ari umuntu ukomeye kuko anakomeye ariko mubwira utinda kugurira kuko mu muco wacu tuzi kwihagararaho ukihagararaho kandi ariwe utwaye amayero ariko ntabwo ushaka ko nshisha ijisho nanjye aho mpare mfite icyo mpabere umugabo ubu turavuga ko hafi y'imyaka cumi n'itanu hagiye hiteye ku nshinga mu by'ukuri navuga ko mu busesenguzi bwanjye nanjye mu nyemerewe mbikore gutyo rihuza ibihe u rwanda rwaciyemo naho rugana navuga ko teko nshinga twaba dufite rihuje ibyo byose rigahuza mbere y'umwaduko w'abakoloni icyo gihe cy'abakoloni izo za repubulika twagize none naho tugana kure cyane u rwanda ruzamara igihe wenda ingoma ibihumbi iri teko nshinga twagize wowe n'icyo ubona twarivanyemo muri icyo cyo kubaka kuko yamiyoborere ibereye ishingiye ku bunyarwanda reka nabivugane umunyarwanda ariho arazanze naze kuvuga kuzuka kuko hazuka uwapfuye ntabwo utwapfuye turasa naho turiho duhembuka ibyo biragaragara mu nzego zose z'ubuzima bw'iki gihugu itegeko nshinga nibyo yakubwiraga iyo ritabaho uko riri ubu ngubu ntabwo twakore tuvuge ibi ngibi ntabwo umuturage akabaye abaza umuyobozi akamuhorudinga akawuntiburo akamubwira ati ariko ibi bintu ntabwo yakabaye ahangara guhangana nawe wemere ya perezida murega urumva ubunyarwanda bwari bwara butangiye ntiburaza bwose niyo mpamvu tugifite ibyuho aho hose wagiye uvuga ariko dufite umuyobozi dufite umuyobozi nyakuru umuyobozi nyarwanda nicyo cyo cyizere kinarusha ibindi ubu dukwiye kuba tuvuga ubu ngubu umuyobozi ushyiraho abayobozi cyangwa se uba ukora n'abayobozi ariko akanabibutsa uko umuyobozi nyarwanda ameze yitwara uko mu biganiro bakorana muri iyo myihera aravuga atariko umuyobozi umeze utya uyu nubaye warezwe nande uturuka hehe aba bayobozi bacu ni amahirwe yo kumenya yo kugenda bavuka bwa kabiri bava mu bo bari bo baba abanyarwanda mu ndangagaciro z'ubuyobozi ibyo ni itegeko nshinga niba dufite perezida umeze gutya nta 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 akaba avuga gutya akaba akora gutya nta cyatuma atasiga umurage uzakora byinshi cyane mu itegeko nshinga ariryo dufite uyu munsi niryo twicaramo niryo tugendamo niryo tuvugiramo ibyo rero navuga byinshi ariko umunyarwanda muri make arimo amaze kugaruka amaze kugenda ngira ngo sikananye nk'iminota nk'ine eduard bamuhorike umuyoboro itorero ry'igihugu n'ibyo murebye ibimaze gukorwa muri urwo rugendo rwo kubaka koko imiyoborere ibera u rwanda mwagiye munasobanura muri rusange ni nk'ayo wavuga uti hari amavisi akeneye gufungwa ku buryo bishobora no kuba n'ikintu cyayobora kuko muri iyi minsi hagezweho ikintu cyo kuvuga ngo dufate urubyiruko rwacu narwo rwumve ko ibintu ntari ibyabo binjiremo bafate rwose ibi bigo by'u rwanda uyu murage urabona amavisi akeneye gufungwa arayahe urakoze cyane umuntu wese uriho wumva utekereza watangiye kumenya ubwenge kugira ibyo akora akwiye kwiyumva nk'umusirikari uriho kugira ngo arwandurire u rwanda ni ingabo y'igihugu mu byo akora nyakubahwa perezida wa repubulika agarura intore ruyasabye abantu kuba intore mu byo bakora agira n'avuga ngo n'uwubaka yubake igitore kugira ngo ibyo yubaka bitagwa hejuru y'abantu yari ageze ku muntu umeze nk'aho ari mu bantu baciriritse abantu mm -hmm. ba imirimo ikorwa nimyinshi n'ubufundi ni bwiza ngo vuze g numufundabintore najya kuvanga isima ayivanga igitore igitoreugago mm -hmm. imirimo yacu ya buri munsi tuganira tuganire igitore nitugerano mu rugo tugomeze gukora gitore ubuzima bwanjye ndi mu bantu niyo ntari mu bantu bugomeze kurangwa n'ubutore nk'umuntu uri ku rugerero mbere rwanda urwanda ko tutazahoraho ariko ibyo dukora bizahoraho aha tuhari turi abakurambere babazaza iyo urebye abakurambere barenze nk'ejo bundi abatugejeje ku manga muri jenoside yakorewe abatutsi tubanenga ibintu byinshi uyu munsi natwe turahari hari amaso azaba atureba twe tudahari ngo tunisobanure ibyo twakora rero uyu munsi nk'itafari dushyize ku rwanda nibyo bizaba bivuga ko twari duhari kandi uhinga mu kwe ntasigana n'umurage twahawe na nyakubawa perezida wa repubulika ntawe dusiganya kubakira u rwanda nta n'uwo tuzabona twabisiganya dukore mu gihe cyacu mugabo mbere tuganira ngewe nigeze gukopera mu kiganiro ugeze uti imiyoborere ni ubutunzi buruta burutse n'undi mutungo kamere ese koko u rwanda iyi miyoborere dufite yatubera gute wa mutungo kamere wenda dushobora kuba dufite ariko utangana n'iyo miyoborere ndavuga ikibazo cyiza cyane uruta umuyobore myiza iruta cyane cyane umutungo kamere ibi dusanzwe tuzi nka natural resources urugero nguha twebwe ubungubu ko duhagaze nk'igihugu ubu paka pita inkasi z'imashinyarwanda iyo nyisabwe umusaruro mbumbe kuri buri muturage kuri buri muturage bw'indipi paka pita cyangwa se pipipi ibyo bita ibyo bita pakesingi pawa y'umuturage uw'u rwanda uyu munsi n'uwa kongo uyu munsi aribo bakize mu mabuye n'ibindi ntaho bihuriye umunyarwanda uyu munsi hari mu gihumbi magana maganinani na mirongo irindwi birenga umunya umunyekiri muri magana nani n'andi paka pita nuko bimeze paka pita nuko bimeze umukongomani ari muri magana arindwi na mirongo itatu ubu ngubu tuvuga ubu ngubu icyo bivuga ni iki bivuze yuko umutungo kamere w'amabuye n'ibyo bindi bacukura byinjiza byinjiza gakeya ku buyobozi bwiza ubuyobozi bwiza ni igishoro gikomeye cyane cy'igihugu kandi bukaba n'umurinzi w'igihugu ariko amabuye ntarinda igihugu niyo mpamvu buriya hahora biriya mubona barwana bahora batana mu mitwe amabuye ntarinda ariko ubuyobozi burinda igihugu kandi bukana gikamira gikamira imari yose iza ishaka umutekano iza ishaka disipurine izishaka indangagaciro nicyo nakabaye niyita ngira ngo izo za disipurine izo disipuline ziba ziri mu baturage abaturage bahujwe n'isano bahuriyeho ariko inagamije kurinda icyo gihugu kuko ibigarantisa cyangwa se ibitanga icyizere cy'uburambe bw'amahoro mu gihugu niyo mpamvu rero mubwira ngo amabuye n'agaci n'ibindi bifite agaciro byose bifatwa bigurwa ntabwo bifite akamaro nk'ako ubuyobozi bwiza bishobora kugera ku gihugu kuko amabuye ntarinda kandi ikingiki twavugaga ridashipu nzima buriya ni umurinzi ukomeye cyane onorayini bamporiki wadukwemeza uteko kuba dufite izi nzego zose harimo n'itorero ry'igihugu ducingiye ku byo umugabo avuze avuga ati imiyoborere myiza iruta ibindi ibyo ari byo byose wagira ukavuga uti ni ikintu tugomba kugundira kubera iki ari ubwo buryo twabifatamo icyizere dufite ko tuzabikomeza kubigeraho ikindi bizaduhesha muri iyi si ni ikihe kuruta uko byari binameze uyu munsi urakoze cyane kuba igihugu cy'igihangange cyitunze ni icyerekezo biri muri viziyo ariko ni umurage ni umurage twahabuza gukomwa mu nkokora abakurambere bacu batarageraho bashakaga uyu munsi rero zahabu yacu ni uku tubyita zahabu yacu ni imiyoborere myiza ni ubuyobozi bwiza bubasha no kumenya ko mu bantu baciriritse hashobora kuvamo imbuto zizamura u rwanda zikagira igihugu cy'igihangange iki gihugu cyarababaye ariko kiri mu nzira y'uko cyafasha n'ibihugu biri kubabara kigatanga ubuzima kuko kigeze kububura nta kindi kizabiduhesha rero ni imiyoborere myiza kandi bimaze kugaragara muri iki gihe tumaranye na nyakubawa perezida wa repubulika n'abanyarwanda icyiza barabibonye baravuga bati ahangaha ntabwo twahava uyu ni umurage twakwifuza ko tuzasigira abana bacu murakoze cyane reka mbashimire dore bamuhorike imiyoboro itera ry'igihugu John mugabo uri umusesenguzi ukunda kudufasha mu biganiro bitandukanye mwese musoje muhamya yuko u rwanda aho rugeze uyu munsi ibigwi dufite ku ruhando rw'akarere na mpuzamahanga nta kindi bishingiyeho kitari imiyoborere ireba kure bati rero iyo ngiyo tuyigundire cyane cyane ariko urubyiruko nyamuneka mufate mukomeze cyane kuko nibyo bizakiza iki gihugu bikagera ku rwego rwarigeze runatekerezwa n'umuntu uwo we wese reka mbashimire rero ikiganiro mwakurikiraga ni imboni ighenakibagezagaho nitwa jean pierre kagabo ibihe byiza baybay